Ngiri itangazo rigenewe abanyeshuri n'ababyeyi. By'umwihariko ni itangazo ndibuze kuba mu by'ukuri nagenera n'umuyobozi mukuru wa NESA, aho kandi tugiye kuba twakwibanda: ese mu by'ukuri abanyeshuri bafite amanota 35 ndetse n'amanota 40, by'umwihariko n'abafite 49, ubwo ngubwo mu by'ukuri ni abanyeshuri bakoze P6 ndetse na senior 6 na senior 3, ubona ko nyine mu by'ukuri bakomeje kugenda bagaragaza imbogamizi z'uko mu by'ukuri bakomeje kugenda bagira ubwoba, nyuma y'uko mu by'ukuri NESA yasohoye itangazo rivuga ko aba banyeshuri bagomba kuba banasibira, bitewe n'uko nyine mu by'ukuri ngo amanota babonye ni amanota make cyane. Twari tuzi ko mu by'ukuri umunyeshuri wiga senior 6, mu by'ukuri uyu nguyu urugendo rwo kuba aba yarangiza amashuri mu by'ukuri ruba rurangiye, cyangwa se mu by'ukuri abasoje kuba yakiga. Ariko muri iki gihe rero mu by'ukuri ni impinduka zikomeye cyane zakomeje kugenda zigaragara, abona ko mu by'ukuri NESA yafashe ingamba zikomeye cyane zo kuvuga ko mu by'ukuri umunyeshuri wiga senior 6, by'umwihariko ndavuga mu wa gatandatu, amashuri ya nyuma asoza, ubona ko nyine mu by'ukuri azajya abona amanota make, ariko mu by'ukuri akajya asibizwa by'umwihariko, cyangwa se agasibira. Ni ikintu kugeza kuri aka kanya benshi cyane bakomeje kugenda bibaza, bakavuga uti: ese mu by'ukuri nk'uko byakomeje kugenda bifatwa n'umwanzuro wa NESA, ese mu by'ukuri byaba ari byo, cyangwa se hari izindi mbogamizi ziri buze ko mu by'ukuri zavamo nyuma y'uko nyine abanyeshuri bakomeje kugenda bagaragaza ko mu by'ukuri nibigenda gutya abanyeshuri bamwe na bamwe baragenda bava mu ishuri? Byakomeje kugenda bitangazwa ngero ko mu by'ukuri nakorera ubuvugizi abanyeshuri ku munsi wo kuwa mbere, kugira ngo mu by'ukuri bazabashe kuba bajya ku ishuri, mu gihe abo banyeshuri bakomeje kugenda bavuga ko nibitagenda gutya, by'umwihariko ababonye amanota 35 ndetse n'amanota 40, bityo kandi n'ababonye 49 n'ibice wenda 99, cyangwa se 49.66, abangaba mu by'ukuri bagomba kuba bakomorerwa bagasubira ku ishuri, dore ko bivugwa ko nibaramuka batabikoze gutya, by'umwihariko urwego rwa NESA, abanyeshuri mu by'ukuri baraza kuva mu ishuri ari benshi cyane. Dufite imbogamizi z'uko abanyeshuri, by'umwihariko igitsina hungu, gikomeje kugera mu by'ukuri kinava by'umwihariko mu ishuri. Nkoresheje ijambo igitsina hungu, ariko mu by'ukuri ndavuga igitsina gabo. By'umwihariko impamvu nari nkoresheje iryo jambo ni uko ubona ko nyine mu by'ukuri ari abana bakiri bato kugeza kuri aka kanya, ariko mu by'ukuri ndaza no kuba navuga ko aba bana bafite imbogamizi zikomeye cyane. By'umwihariko nshuti mukundwa, reka nizere ko uri kureba iyo video yawe ukabona urangije gukanda subscribe, ikindi kandi wibutse no gukanda kuri iyo nzogera ya notification, kugira ngo ntuzajye ucikwa inkuru n'ibiganiro by'ubwenge dukomeza kugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Ni amakuru akomeje kugenda atangazwa by'umwihariko ku banyeshuri bakomeje kugenda bagaragaza imbogamizi zo kuba mu by'ukuri barabonye amanota make, bityo kandi mu by'ukuri hakaba harimo n'abagaragaza ko bari barwaye, abandi bakavuga ko mu by'ukuri bari bafite igihunga. Ariko mu by'ukuri nureba zimwe muri fact cyangwa se proof aba banyeshuri bakuru bari gutanga, uraza gusanga mu by'ukuri ari ibintu bishoboka cyangwa se binariho, kuko mu by'ukuri ntabwo wambwira ngo umunyeshuri akoze ikizamini bwa mbere, by'umwihariko ba P6 niyo nabo bafite amahirwe cyane cyane, kubera ko nanone baba bafite urugendo rukomeye cyane. Ariko by'umwihariko nk'umuyobozi ngewe wa NESA, ijambo mugeneye cyangwa se itangazo muhereza ni uko mu by'ukuri aba bana bafite amanota nk'aya ngaya, by'umwihariko mugende kureba kuba muri P6 cyane cyane, kuko ni nabo bababaje cyane by'umwihariko. Ariko nk'aba senior 6 bo wenda mushobora kuba mu by'ukuri mutabadohorera, ariko abandi, by'umwihariko senior 3, by'umwihariko na P6, abangaba mu by'ukuri murebe ukuntu mwabadohorera, kuko buriya ngo umuntu wa senior 6 mu by'ukuri kuba bahita bamujyana muri sosiyete nta kintu afite mu bwonko biba ari ikintu kigoranye cyane. By'umwihariko mwakongera kubagerageza, ariko abandi bo muri P6 ndetse na senior 3, abangaba mu by'ukuri bagomba kuba bakimuka, by'umwihariko bakazajya kuba bahangana. Ariko nkumva ko nanone igitekerezo mfite, mwajya mukanira abanyeshuri bageze by'umwihariko nko mu wa gatandatu segonderi, ariko aba banyeshuri mu by'ukuri bakiri muri P6 na senior 3, ubona ko nyine mu by'ukuri baba bagifite ingamba n'urugendo rurerure rwo kwiga. Numva njyewe mu by'ukuri NESA, nk'uko ngeneye iri tangazo umuyobozi mukuru wa NESA, aba bana by'umwihariko bo muri P6 na senior 3, ari nabo ngira ngo twibandeho cyane, aba bana mu by'ukuri navuga ko mwajya mureka kubakanira by'umwihariko muri iyi myaka, ariko bagira mu wa gatandatu segonderi, aba ngaba mukaza mu by'ukuri mwabakanira. Abo mu wa gatandatu segonderi sindi kumwe namwe, mu by'ukuri reka mbabwire ngo mwirangayeho, kubera ko muba muzi ko nanone mugiye kurangiza, ahubwo mwarangiza mukigira mu bintu byanyu byo gutereta abakobwa ku kigo, nibyo byoge byo kuba mu by'ukuri mwakora n'indi mirimo yose idahesheje Imana agaciro, namwe yarangiza ikabahana, bigatuma mu by'ukuri mubasha kuba mwatsindwa, ntimunasenge nk'uko bigaragazwa cyangwa se nk'uko bakomeje kugenda babatoza gusenga. Ariko ntabwo aricyo tuje kuba twaganiraho. Ariko mu by'ukuri aba bana mu wa gatandatu primaire n'abana bo mu wa gatatu segonderi, mu by'ukuri mubagirire ibambe nk'ababyeyi bakomeje kugenda bagaragaza ko abana babo rimwe na rimwe mu by'ukuri hari abari gushaka no kwiyahura. Nimutabikora vuba, mu by'ukuri hari abana turi buze kubura mu minsi mike cyane. Urabona umwana mu by'ukuri yarageze mu wa gatandatu. Primaire, ndetse kandi yageze mu wa gatatu segonderi. Ni umwanya mwiza yarabonye wo kuba yakitekerezaho, ariko mu by'ukuri muramukana yongeye gusubira muri uwo mwaka. Mu by'ukuri abanyeshuri bava mu ishuri, ibyo birabareba. Muzaza mudusobanurire impamvu mu by'ukuri abanyeshuri bari kuva mu ishuri. Numva ngiye mu by'ukuri nk'igitekerezo cyanjye, n'abandi bantu wenda muraza kumfasha muri comment mubishyiremo: ese birakwiye ko mu by'ukuri umwana wo mu wa gatandatu primaire n'umwana wo mu wa gatatu segonderi babona aya manota bagasibizwa, cyangwa mu by'ukuri murumva ko bakimugwa, by'umwihariko bakaba bakomeza ishuri ku wa mbere, bakaba mu by'ukuri bakomeza mu wa mbere segonderi no mu wa kane segonderi? By'umwihariko ndavuga abo muri P6 bagakomeza mu wa mbere segonderi, abo muri senior 3 bagakomeza mu wa kane segonderi. Urumva ko mu by'ukuri ari ikintu nyine cyaba cyiza cyane, kwitewe nuko mu by'ukuri nimutabikora, abana bamaze gufata ingamba n'imyanzuro, bashyizeho n'akadomo, bavuze ko mu by'ukuri bari buze kuva mu ishuri. Ndagira ngo muri Gicumbi mwabonye umwana wiyahuye azize kuba mu by'ukuri yabonye amanota make. Noneho ibaze ngo uyu mwana wabonye 49.99, mwarangiza mukamusibiza. Ibaze ngo uyu mwana arikorera ibintu bingana iki? By'umwihariko umuyobozi mukuru wa NESA, nk'uko dukomeje kugenda tukugezaho wenda ibitekerezo by'Abanyarwanda ukabyumva, ndagira ngo mu by'ukuri iki kintu cyumve nk'uko Abanyarwanda bazi bari buze gukora judgment hano muri comment. Uze kujya muri comment zanjye usome, Abanyarwanda bemeje ko mu by'ukuri umwana wo mu wa gatandatu segonderi uyu nguyu we mu by'ukuri agomba kuba wenda birumvikana afite ishingiro ryo kuba yasibira, kuko mu by'ukuri agiye kujya muri sosiyete no kuba yakigisha abandi bantu, ntabwo mu by'ukuri azabashyira ubumenyi adafite. Ariko by'umwihariko umwana wo mu wa gatatu segonderi, umwana wo mu wa gatandatu primaire, mu by'ukuri aba ngaba bo baracyari abaziranenge. Nimugire ikintu mukora cyangwa se mugire change muri buze kuba mwashyiraho, aba bana mu by'ukuri bimuke, kubera ko ubona ko bakomeje kugenda bagaragaza imbogamizi zikomeye cyane zo kuvuga ko mu by'ukuri basaba by'umwihariko urwego rwa NESA rwo kuba mu by'ukuri bakimura aba bana bagakomeza amashuri yabo mu by'ukuri ku wa mbere. Ku wa mbere mu by'ukuri iminsi yo kujya ku ishuri izaba irimbanyije, ariko nanone mu by'ukuri nka NESA mugire ikintu mukura kuri aba bana mu by'ukuri bakomeje kugenda bagaragaza akababaro kabo, mugire ikintu mubakorera, bitewe n'uko nyine mu by'ukuri ubona ko aba bana barababaje cyane. Nimutagira icyo mukora, abana b'Abanyarwanda baraza kugira mu by'ukuri agahinda gakabije, bitewe n'uko nyine mu by'ukuri amanota bari gusabwa, yego ntabwo bayabonye nk'uko bisabwa, ariko n'ingamba mwashyizeho zimwe na zimwe zirabangamye. Impamvu numva ko umwana wo muri sogonderi, by'umwihariko uyu wiga senior 6, we agomba kongera gusubiramo, uyu nguyu mu by'ukuri ajya asubiramo, yego birakwiye kuko agiye kujya muri sosiyete nyarwanda, ariko mu by'ukuri abiga muri P6 ndetse no muri senior 3, aba bana mu by'ukuri nimubohore, mubagire free, bongere gusubira ku ishuri ndetse kandi banakomeza uko banize. Ariko nanone mu by'ukuri ubundi buvugizi ndibuze gukorera ababyeyi, hari ababyeyi bari kugaragaza ko badafite ubushobozi, by'umwihariko n'abana bakomeza kugenda bagaragazwa ko batawe n'ababyeyi babo, ukabona ko mu by'ukuri by'umwihariko amikoro yo gusubira ku ishuri ashobora kuza kugorana. Bityo kandi tugasaba abadiregiteri n'abarezi kugira icyo bakorera aba banyeshuri bakomeza kugenda bagaragaza ko mu by'ukuri imiryango yabo itishoboye, by'umwihariko na minerval ikaba ishobora kutazaboneka. Ndabwira by'umwihariko n'ababyeyi, namwe mu by'ukuri mufite iki kibazo, nimwandike muri comment, ndetse kandi ni naho bari buze gusanga ibitekerezo byanyu, ushyireho aho uturuka n'ikigo wenda umwana wawe yigaho, kugira ngo mu by'ukuri wenda umuyobozi wa NESA aramutse wenda abonye iri tangazo akarisoma, aze kuba mu by'ukuri yamenya aho uherereye n'aho uri, kugira ngo mu by'ukuri uzagorerwe judgment, uzanafashwe mu bazafashwa muri 2026.